tukimara gushakana twari dutuye ahantu tukimara gushakana twari dutuye ahantu haza kuboneka abantu baza bitira kongo ahantu twari dutuye muri mwisambu yabo ubwo bisaba ko tuhava bahatwimura nyine mu buryo tutazi natwe kubera ko ari igihe ureba kuko urwego burimo cyase ubushobozi gufite kubona abakuriyeje bakurusha ubushobozi bwo kukubura nako batabishobora duhitamo kuhava tumaze kuhava rero twahavuye tumaze kutumaranye umwaka n'igice twatuye twatumbere na mbere ababyeyi bacu no barabatuye ariko nzanye umugore ko atumaranye umwaka n'igice tubyoje kwa dukura ngo ababyeyi banyu kuva cyane ho bari batuye none se umuntu wahabatse avuga yuko yahabaye gute ngo bavuga ko babonye ngo yahavuba data numva makuru ko nanye se nari impare data bako ngo wahabonye muri 48 ngo niho data yahabonye ubwo rero araza rahatura akumaze kuhatura rero kugeza ubwo ejo bundi hafi mu 2004 twavuye hahandi twavuye muri 2004 bavuye mu 2004 twatukiye ari nyine kuva muri muri cyo gihe cyose muri 48 kugeza ubwo ngize ikibazo ngenda ari kahita umuntu ubuvugizi umuntu wahabatse mwari musanzwe mubona ntabwo twaza tubona nokuhehe haje abayeho abantu baza nyine kuko barabafite ubushobozi bafite namaboko kandi ngo barabantu babatinyaga baravuga ati none hora isambu ntabwo ari yanyu ahubwo ifite beneyo bagiye kera ugiye kitazwi riko ubwo rero noneho baravuga ati gomba kukuyivamo kuko mbarana mukecuru n'umuntu mukecuru rero ubwo rese nako kujya kubura gushinga urubanza ibintu ntazi nze kuba ndahagarara mvuge ngo ni ibintu mama avuga ko nawe yashatse na papa yari yarapfuye yarabashakanye amusiga aho ngaho aza gupfa ubwo amaze gupfa rero asigara aho ngaho ubwo rero baravuga ati noneho rero wa mwana we ntuzaya kubura na biriya bintu kuko ntabwo nakwiye kubura ibintu byo muri za 48 sine kucyo gizina navutse muri 79 none se cyangwa cy'ubutaka ninde wagifite cyari kibanditseho umuntu wahabatse se muramuzi umuntu waho twatse banje kubura habanje kubuza abantu baratuye mutima hasi baraza baraburana mu gihe bari kubabona twarabinyiswa ati tuzabareka tubajyane ngo bintu hari giye kuko haramaze gupfa abantu bageze muri babiri ku musozi wa twadutuye hakurya aho twadutuye bazize ibintu by'amakimbirane tuba ati isambuka tuyireke ubwo dusaba mama saba musaza bati ko antu ndi bari kunyirukana ntiwampakana ko guturamo babonyera abo bantu nabo ubwo rero ihera mu gihirahiro ntiyabona nyirayo cyakoze ubu ngubu yagiye mu maboko yabo ngabo bavuga ko ngo bayivuyemo kera ubwo rero bambaye n'abantu batwambaye twebwe n'abandi bantu bari begera hafi yaho bose bari bagiye bagura nabo bavuga ko basubiza amafaranga ariko twe ntabwo duhagaze badusubiza kuko ngo tutoye tuyigura ngo twayibareye hagusa binyuze mu buyobozi se byaciye mu mucyo hakaba aravuga ati yariye koko ubwo rero ibintu byose uratuze kuko ari urwego ugeramo ubona abantu bacye mukarengana kuba ati none se niba barekuye barakarekura barakarekura ngeza yakurana nge ndikibu nge ndi giki nzashingira kuki nta n'ubushobozi mfite barabantu bafite ingufu bafite abantu bakomeye muri leta bafite n'ubuyobozi bwashyigikira none zijya kurana nge ndi muntu ukingiye nka muntu nkanye ubwo acerekanye kuba ati basirika kugenda kugenda kuko atari wowe mubonye bibayeho se mwebwe yo muvuze ngo umuntu abakomeye ni kigero cy'umuntu akomera ku buryo ashobora gufata ibintu byakabyita ibye ubuyobozi nk'agaciro k'amafaranga hari umuntu ukomeye mu buryo bw'amafaranga akavuga ati ijambo ryose avuga rirumvwa kubera ko abantu bo mu giturage ni ukuvuga ngo bagendera ku muntu ukomeye ugaciro k'amafaranga afite bakavuga turi icyo avuga rero baracyumva nicyo gikorwa yakurenganya afite amafaranga yiwe akaza batarana ahantu ahanjye kuko nta kiri cyuza kurugendo bavuga ati n'abaturage muze mwemeze ko arahanjye hari ikindi neza kuba 100,000 nkava ku isambu ya 20,000 ari yanjye muze mu byemeze ko hari ikindi ukavuga ati basi kuko ntabwo wajya kubona n'umuntu ukurusha ubushobozi ukamwibura ati basi ugacereka nyine ukabyihorera make bafite amafaranga tu abantu bafite amafaranga kandi bafite ubushobozi nk'ubu iyo sambu watwatse ubu ngubu hari umushinga uri gutera ibyayi kubure kubaha 20,000,000 kubera ko twatangiye mu buzima butoroshye ubwo ni ukuvuga ngo icyo tubonye cyose tugifata mu buryo nyabwo niba ari 1,000,000 kibonetse niba ari 500,000 niba ari 5,000 tuko tuba dufite tuba dusangiye ikibazo runaka ni ukuvuga ngo tubavuga ngo dukeneye ko umwana dufite ufite ubumuga akeneye kwitabwaho mu buzima bwe nubwo ata igihe kitaragera ngo Imana imucyure ariko akeneye kwitabwaho nkundi nawe nkuko tagize amahirwe kugira ngo utengwa kure amere nk'abandi
mu rushako rwawe abasore benshi duhura n'intambara nyinshi zikomeye ugasanga bamwe na bamwe barashatse atarana byiteze ko yarashaka wewe washatse wumvaga bashaka cyane kutubwiye uti nabanye n'umugore nishingiye jewe ndacyase nabitekereje ko navuga ati nta wundi muntu urugumwe turi kumwe na mukecuru gusa kandi ubwo ngubwo akeneye undi muntu waje umufasha igihe nagiye gushakisha akeneye umuntu waje umuba hafi kurikirana ibibazo byo mu rugo ubwo mbona ko ubuzima bwanjye ari kugera gute kuba ku rugo eh munabonye nta ko ni ntuba ku rugo nta bundi buzima wundi nzaba mfite eh narabwo ati niba ntuba ku rugo nta bundi buzima wundi nzaba mfite ndavuga ati rero amahirwe yanjye nyuma nuko nakuba ku rugo kuko nabati ubu ye nabereye mu bintu nje nacuruje akabari nacuruje nitabi ry'urumogi abati ubu rero byose ntago kiro cyampaye ahubwo nongiye kugira gute gushaka urugo kugira ngo nzabone amahoro kugira ngo mve muri ibintu nk'ibi ngibi kuva ngo nyine mfite amahirwe ko buriya no kuva ngo ubuzima bwose ukubise ntanze tutanyuramo abo mu gafraude nayo batwazaga nkagira bikampesha amafaranga ubwo ni ukuvuga ngo rero nuwakeneraga itabi nk'ibiro bibiri cyangwa bitatu nabimugezagaho kandi mu buryo bwihuse ubwo rero biza kurangira tugati ni ukubaka urugo hamaze kubakira urugo nyine harebwe no kuba basura urwara ibintu by'impinduka ariko ibi utajya yibagirwa bigora mu mutwe ni nk'ibi nyine ibintu ntajya nibagirwa ni ukubera yuko nyine tumara kwinjira mu kigeragezo cy'uyu mwana n'umuryango mvukamo bamvuyeho ntanu wansekera yamugeze bavuga ko nabaye ikigoryi nyine mfite ikibazo nyine meze nk'uwaciwe se bakuziza umwana bavuga ko wabaye ikigoryi mu buhe buryo nyine bavuga yuko nyine mbega nkimara kubyara uyu mwana umwe yagiye acaca bakavuga nyine ko ngiye ntari umuntu nyine wo kujya mu bandi nyine kubona nabyaye umwana w'ikigoryi ibindi nk'ibyo n'abandi bose aho bageze akavuga ati runaka pu nta muntu kimurimo yabaye igicibwa ntakwiye kugera aho abandi bantu bari ni ubwo buzima nyine ibyo bintu nyine nabyo nyine byaranshegeshe cyane havuga nti se iyo umuntu ahuye n'ikibazo n'imiryango imuvaho nyine agasigara ahagaze gutyo ariko kubera gusenga nyine imana ikankomeza ikambwira ati aho abavukanye batari aho umuryango utari ngenda hari ntawe ugusura nawe ntawe ubasura ntawe uhagera nanjye nyine kubera yuko mbona nyine ntawe unyitayeho nanjye nicara hasi nkituriza cyasi nkituriza imiryango nayo ukuntu iteye hari nyine hari umuntu wavuze ngo abana bakize hari igihe baba babona ari wowe urimo uri inyuma kubana nawe bikakugora babona nyine ndi umukene bakavuga ko kunyikururira ari ukwikururira ibibazo mfite agahitamo ushyira ku ruhande ku buryo n'ubukwe buraba nkumva ngo bwabaye nta unyakura mu rugo iwanyu bakoresha ubukwe ntibagutumire arahari na nyina arahari arahari na bene mama na basaza be n'abo umuntu nawe barahari kandi niwe mfura y'iwabo bagashyingira ntagire umubwira ati dufite ubukwe yewe no ku cyumweru bafashe irembo muri umunange w'umuhererezi ndabyumva nyine n'abantu bamaze gutera imbere nyine nge nasigaye inyuma kubera n'ibibazo byanjye mfite nyine sindi wo kwikururirwa nyine Yes, reka nizere ko gahunda zimeze neza nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe nuko turakomeye turashima Imana kuri screen zacu tugiye kuganira n'umuryango ni umugore n'umugabo reka tuganire hari byinshi bari budusangize hari inzira igoye ikomeye ingo nyinshi zicamo ariko iyo bamwe babisangije abandi ababimo ako kanya hari igihe bakomeza bakihangana bikagira aho bibakura naho bibageza cyangwa bikabakomereza muri icyo gihe nyine bigatuma bakibamo neza hari igihe ingo zigera mu bintu byinshi cyangwa se zigera igihe nyine umwe agaterana undi cyangwa agafata bimwe akabihekera kuri undi umugabo agata inshingano cyangwa umugore agata inshingano ibyo ni ibintu dusanzwe tubona mu buzima bwa buri munsi kuri screen zacu turi kumwe n'umuryango rero reka tuganire nabo papa muraho neza muraho murakomeye muraho turashima Imana n'amahoro kumwe na madamu madamu muraho cyane murandeba nta kibazo murandeba nta ndi umugabo atabigira ikibazo kuko turi kumwe yego
adahari niho yagira ikibazo ntacyo noze kuba mu bantu sare kibazo kibazo kuki bareba guri amusore cyane bite mu Rwanda nta warabaye mu bantu byo ntibibabwira mu kibazo cyakera bwa rubujiji none kwabuvuye e bwa rubujiji kuba umuntu gabo yagohora ngo barebaga kanaka narubujije ee ariko ubu nyine kwageze mu majyambere cyo ntabwo nyine amajyambere oya ntabwo yavuga ngo kuki warebanye n'uri ya muntu ee abajyambere se yazanye n'ibyayo ko umuntu arebana n'undi bagahita bajyana ntabwo kurebana ntago ari kujyana rwose ee cyangwa mwebwe hano irusizi byingo na meze neza ntago ari nka handi za Kigali n'ibiki n'ikizada tego n'umuco waratojwe kandi ibintu tamenyereye burya kuba ubushuti n'umuntu wa muvande mwese ikibazo bitewe na serivisi mugiye gukorana cyangwa ubuzima mugiye kunyuranamo abaho na kimwe ku buryo wakumva kufuye madamu wawe karega ubusugo niwe ubwo bashobora kubona igihe ku mubati yo ndanza kugira ubucuruzi wenda umugabo akaba ari muhira nanye nza kujya gucuruza bikamukagenda nibona muri serivisi y'ubucuruzi akaganira bazabona ijyana ni serivisi bagiye gukora ntabwo uzavuga ngo se n'ikimwe arimo buriye oya kandi bose ari kujijuka Natangira n'amazina yanyu papa mwitwa mwitwa Munyantore Joseph mama mwebwe nange nitwa Uwimana Jeanne Jeanne twabakiriye nk'umuryango na bigarutseho ntangira ikiganiro ari gihe umuryango cyangwa ni byinshi bitandukanye bigatuma umwe muri bo aterana undi mwebwe urugo rwanyu rwabaye ruhiye nta bibazo mwaciyemo waje tubicamo nkubwo tukimara gushakana twari dutuye ahantu tukimara gushaka twari dutuye ahantu haza kuboneka abantu baza bitira kwa ngo ahantu twari dutuye muri mu isambu yabo ubwo bisaba ko tuhava bahatwimura nyine mu buryo tutazi natwe kubera ko ari igihe ureba kuko urwego burimo cyase ubushobozi ufite kubona abakuriyeje bakurusha ubushobozi bwo kukubwira kubona uko utabishobora duhitamo kuhava tumaze kuhava rero twahavuye tumaze kutumaranye umwaka n'igice kwatuye ababyeyi bacu niho barabatuye ariko nzanye umugore kwatumaranye umwaka n'igice tujye bajya kwa dukura ngo ababyeyi banyu kuva cyane ho bari batuye none se umuntu wahabatse avuga yuko habayehe gute ngo avuga ko babonye ngo yahavuga data numva makuru ko nanye sinari impari data avuga ko ngo wahabonye muri 48 ngo niho data yahabonye ubwo rero araza rahatura akumaze kwatura rero kugeza ubwo ejo bundi hafi mu 2004 twavuye hahandi twavuye mu 2004 twatukiye ari nyine kuva muri icyo gihe cyose muri 48 kugeza ubwo ngende ari kahita umuntu buvugize umuntu wahabatse mwari musanzwe mubona ntabwo twaza tubona nukutse hehe haje abayeho abantu baza nyine kuko barabafite ubushobozi bafite n'amaboko kandi ngo barabantu batinyaga baravuga ati noneho ayisambu ntabwo ari yanyu ahubwo ifite bene yo bagiye kera ugiye kitazwi iriko ubwo rero noneho baravuga ati igomba kukuyivamo kuko mbarana mukecuru n'umuntu w'umukecuru rero ubwo rero sinakujya kubura gushinga urubanza ibintu ntazi nze kuba ndahagarara mvuge ngo ni ibintu mama avuga ko nawe yashatse na papa papa yari yarapfuye yarabashakanye amusiga aho ngaho aza gupfa ubwo amaze gupfa rero asigara aho ngaho ubwo rero baravuga ati noneho rero wa mwana we ntuzaya kubura na biriya bintu kuko ntabwo nakwiye kubura ibintu byo muri za 48 sine kuko kigize navutse muri 79 none se cyangwa cy'ubutaka ninde wagiye gifite cyari kibanditseho tutajya bihari umuntu wahabatse se muramuzi umuntu waho twate banje kubura habanze kubaza abantu baratuye mutima hasi baraza barhaburana mu gihe bari kubabona twarimizwa ati tuzabarekura tubajyane ngo bintu hari gihe kuko haramaze gupfa abantu bageze muri babiri ku musozi wa twadutuye hakurya aho twadutuye bazize ibintu by'amakimbirane tubati isambuka tuyireke ubwo dusaba mama saba musaza bati ko antu ndi bari kunyirukana ntiwampakana uko guturamo aramubwira ati kuzaza kubyiga ubwo rero icyo muri cyo gihe rero baraza bavuga ati isambu ni yacu bamaze kwibaza ko isambu ni yabo mbo tugerageza gucisha make mbo tubaye gucisha make bwo isambu baraza barayizenguruka barangije mu nyuma yo kubazenguruka haza kuza abandi bantu nyuma yaho nabo bavuga ko abo bantu ngo bayiburana atari yabo
ahabwo ngo bene yo bagiye he bahabye hanze aho ariko bivuga cyakoze haje umuntu cyacu ufite nk'imyaka 80 cyangwa za 90 azana n'undi muntu ngosaza ava ko ngo rebo bayihagarariye ubwo nabo bahindukye baburana nabo babonye abo bantu nabo ubwo rero ihera mu gihirahiro ntiyabonanye irayo cyakoze ubu ngubu yagiye mu maboko yabo ngabo bavuga ko ngo bayivuyemo kera ubwo rero bambuye n'abantu batwambuye twebwe n'abandi bantu bari begera hafi yaho bose bari bagiye bagura nababwa ko basubiza amafaranga ariko twe ntabwo duhagwagezwa dusubiza kuko ngo tutoye twigura ngo twabareye hagusa eh nyize mu buyobozi se byaciye mu mucyo cyaciye mu buyobozi ariko burana kuvuga ngo ibintu dafitiye umugabo ni muzo bati inzu ni yange ukabutaza kuvuga ibintu byose ngo ko atari yawe hakaba aravuga ati ni yariye koko ubwo rero ibintu byose uratuze kuko ari urwego ugeramo ubona abantu bacye bokarengana kuba ati none se niba barekuye barakarekura barakarekura ngeza yakura nange ndikibu ngende igiki nzashingira kuki nta n'ubushobozi mfite barabantu bafite ingufu bafite abantu bakomeye muri leta bafite n'ubuyobozi bwashyigikije none zijya kubana ngende umuntu ukingiye nka umuntu nkanye ugacireka nyiruka bati basirika kugenda kugenda kuko atari wowe mubonye bibayeho ese mwebwe yo muvuze ngo umuntu abakomeye ni kigero cy'umuntu akomeraho ku buryo ashobora gufata ibintu byakabyitibye ubuyobozi nk'agaciro k'amafaranga hari umuntu ukomeye mu buryo bw'amafaranga akavuga ati ijambo ryose avuga rirumvwa kubera ko abantu bo mu giturage ni ukuvuga ngo bagendera ku muntu ukomeye ugaciro k'amafaranga afite bakavuga turi icyo avuga rero baracyumva nicyo gikorwa yakurenganya afite amafaranga yiwe akaza batarana ahantu ahanjye kuko nta kiri cyuza kurugendo bavuga ati n'abaturage muze mwemeze ko arahanjye hari ikindi neza kuba 100,000 kava ku isambu ya 20,000 yanjye muze mu byemeze ko hari ikindi ukavuga ati basi kuko ntago wajya kubana n'umuntu kuri ubushobozi ukamwibura ati basi ugacereka nyine ukabyihorera ehe abantu bake bafite amafaranga tu abantu barafite amafaranga kandi bafite ubushobozi nk'ubu yo sambu watwatse ubu ngubu hari umushinga uri gutera ibyayi kubure kuba 20,000,000 ehe pole sana kabisa ubwo ikibazo mwakire cyawe ngaho cyangwa hari ubundi buryo mwese twarabiceretse turabireka hashize imyaka myinshi twarabyihoreye twarabibarekeye ubu hamwe barasatuye boragurisha ahandi habaga n'urukundo rw'amabuye ubwo twarabirekeye aho ngaho turavuga ati uhamaze imyaka myinshi cyane twaje kuhava nyine ubwo ngubwo turahandi ahantu ducumbitse tuba muri urwo buzima nyine ubwo twaje gucumbika ahandi ahantu nyine ubu niho tuba ubwo rero umugore na kutwenye turabana tuza kugira n'amahirwe Imana iduhe umugisha wo kubyara none imbere twahava gato mwengeze bahabaka mwengeze mugana ubuyobozi mbabwira ko babarenganyije mwabirekeye aho bwari bahagaho icyo gihe bo baraza kuvuga ngo niba ahantu utafite icyemezo ibyemezo bisobanura hari dufite abantu buriya ni ukuvuga ngo ishyira icyemejwe n'abantu benshi bavuga ko kukuri ubwo rero hari abazaga bakinjira mu bantu bakuze bari bahari bafite imyaka irenze iyo twatekerezaga wenda ubona bati ngiye mfite imyaka 80 cyangwa 100 ibyo bintu mbizi cyane rero ntuza kuba wowe umuntu wije mu gitondo uza kuvuga ngo ndahakanyura umuntu kuko iki gihe sinari mbizi ehe ntago mwigeze muba ubwo rero twageze ubwo babishyira mu buyobozi bw'akagari ubwo baravuga ati rero ntago mwemera ko bira bintu se atari byanyu ntiko ababihamye bahari kandi byo kubyo ko baje ntago mubirekura turavuga ati noneho te abagugiye baguraho bemeye kubasubiza amafaranga y'agaciro bagiye baguraho icyo gihe imyaka bamaze babisarura byo ntago bibaza ko barabusuza agaciro k'amafaranga batanze icyo gihe niba mwaratanze 2,000 cyangwa 5,000 niyo cyo bagusubizaga ari kuri yabo ntago yaguze ahubwo yarahawe eh ntago mwigeze muvuga muti ariko ubyo yo no perezida y'abajanga ntago murajya ahantu perezida yaje mu bwiryo kibazo n'isinosi sure jo ari buri ari rwego kugeramo kugera ku perezida ari buri ibintu bikomeye eh kugera ku perezida kandi ageza gusura uturere buri kugera ku perezida ari ibintu bikomeye si ibintu byashyirwa mu muntu nawe wese eh buriya ryo ureba hari ibazo byinshi cyane ugeramo ukavuga ati se mfite umuntu abibwira wenda ariko hari urwego ubona ko utabigeramo kubera agaciro ufite kubera ahantu uri ukavuga ati n'ugucejeka he hanyuma rero mama washakanye n'umutware wawe ryari mama nibo bakunda kwibuka imyaka cyane muri 2004 yego nzira yanye ya fiancé yabaye iyihe nyine tujya gushakana twaraganiriye nyine ariko turishyingira ntabwo twashyingiwe noneho rero
igihe tumaze kubana nyine baratwimuye gutyo dutangirana ubuzima bubi tuba dutangiye no kubyara igihe nyine twakagize igihe cyo kugarukira Imana ngo dushyingirwe tukaba turi mu bibazo ariko turasenga nyine muri ADPR ndetse nari nihannye mvuga ko nshaka no kubatizwa ariko tuba twinjiye tugenda twinjira mu bibazo nyine yihana ubusambanyi gute ari kumwe n'umugabo akunda nyine iyo muri kumwe mwarashyingiye da mwagiye kubana mudafite ubushobozi reka mbyemere kuva babana nawe nta wundi mugabo uzi ugiye kwihana icyaha ubwo wakoze ikihe cyaha kandi uri kumwe n'umugabo ukunda nyine biko bona karengane karimo nyine no kugenda tugasaba imbabazi nyine tukagarukira Imana tugashyingirwa nyine byemewe n'amategeko papa nge numva ngo arimo karengane na karengane kuko ndikwa amategeko yidini nabivuga no kuvanga muri leta barakugira ngo kugira ngo bemere ko umugore ari wawe no kumusezerana ubu twarasezeranye mu mategeko birambi mu mategeko birimo eh pora umugore wawe none ubikazajya nigera bizajya n'imbere yo mwitorero rekega kuko wagize gute waye mu Kristo wemewe eh nico bisaba ubundi mu Kristo wemewe eh mwitorero eh cyo nico bisaba wenda akuntu umva bakwakira bakakubwira bati turakwakiriye reka tugushingire reka tugukomeza no kuba baragiye gushingirwa dafite ubushobozi ngo ukore ubukwe reka ntuje kwihana ubwo nabyo bisaba mwiyo nzira niko gusaba imbabazi mu rwego rwo kwica tindaciye mu bintu bitanyanye binyuranyije n'amati n'itegeko eh ni itegeko ukora ibivuga te none rero ubu nkaba nemegorukira Imana nyako kujya mu muronko w'iki w'itora kugira ngo inye ahantu deresi wabarizwamo bakoreramo wisanzuye okay reka twirebere none umaze gusorwa mu nzu mugiye mu buzima bugoye bwo gukodesha kandi muri ntamuntu allo wende mu kiganiro docteur ngamara ngaza kamara muri message sawa yego mumaze kwamburwa ibyanyu mugiye gukodesha ubuzima bw'abagendeye buti ubuzima bwaraturuje cyane batugora nyine he gukorera abandi gucinshuro ubuzima nyagunde kwara wabaho nyine ubwo byagiye kutugora ariko kubera ko twatukiri bato tugifite ingufu zo gukora ubwo umwaka cano ndagacaha ngaha tugahuriza hamwe nyine ibintu bikagenda neza ubwo ngubwo cyaje kutubera inziti zikomeye twaje kugira umugisha uko byarabana twihe ndetse n'uya n'umwana wanjye uyu nguyu hari n'umusaza we mukuru ubwo rero tubukimara ku hakibare kubonekamo umwana uriya mwana wavukanye ubumuga nyine hatakara ibintu twadufite twose ubwo tumwe nk'abasuye kuri zero ubwo ubuzima ntabwo bwatworoheye ubwo ni ukuvuga ngo rero twabaye nk'abacakaye burundu ariko hamwe n'Imana buriya ngo Imana yo wayishyigikirwa gira nk'umuntu w'intwari ikubera intwari nayo kugira abana bangahe ufite abana barindwi oya ubuzima rero bwo kuba ufite umuryango w'abana barindwi murakodesha ujya uborohera ntago hajya hazamo cya kibazo aho cyo kuvuga ngo ibintu umuntu arabifata bihereze ku ruhande rumwe ube waterana umugabo cyangwa se umugore aguterana cyangwa uterana umugore ntago bijya bibaho ngo satana atera atyo kubera ko twatangiye mu buzima butoroshye ubwo ni ukuvuga ngo icyo tubonye cyose tugifata mu buryo nyabwo niba ari igihumbi kibonetse niba ari 500 niba ari 5 tuko tuba dufite tuba dusangiye ikibazo runaka ni ukuvuga ngo tubavuga ngo dukeneye ko umwana dufite ufite ubumuga akeneye kwitabwaho mu buzima bwe nubwo ata igihe kitaragira ngo Imana imucyure ariko akeneye kwitabwaho nkundi nawe nkuko tagize amahirwe kugira gutengwa kure amere nk'abandi murushako rwawe abasore benshi duhura n'intambara nyinshi zikomeye ugasanga bamwe na bamwe barashatse atarana byiteze ko yarashaka wewe washatse wumvaga bashaka cyane kutubwiye uti nabanye n'umugore nishingiye jewe ndashatse nabitekereje ko navuga ati nta wundi muntu turi kumwe na mukecuru gusa kandi ubwo ngubwo
akeneye undi muntu waje umufasha igihe nagiye gushakisha akeneye umuntu waje umuba hafi kugira ngo ibazo byo mu rugo ubwo mbona ko ubuzima bwanjye ari kugira gute kuba ku rugo eh munabonye nta ko ni ntuba ku rugo nta bundi buzima wundi nzaba mfite eh nabo ati niba ntuba ku rugo nta bundi buzima wundi nzaba mfite ndavuga ati rero amahirwe yanjye nyuma nuko nakuba ku rugo kuko nabati ubu ngubu yiye nabereye mu bintu njye nacuruje akabari nacuruje n'itabi ry'urumogi nabati ubu ngubu rero byose ntago kiro cyampaye ahubwo nongiye kugira gute gushaka urugo kugira ngo nzabone amahoro kugira ngo mve muri bintu nk'ibi ngibi kuva ngo njyene mfite amahirwe ko buriya no kuva ngo ubuzima bwose ukubise ntanze utanyuramo abo mu gafraude nayo batwazaga nkagira bikampesha amafaranga ubwo ni ukuvuga ngo rero nuwakeneraga itabi nk'ibiro bibiri cyangwa bitatu nabimugezagaho kandi mu buryo bwihuse ubwo rero biza kurangira tugati ni ukubaka urugo hamaze kubakira urugo nyine hari guri kuba ubasa urugo hari ibintu by'impinduka he hari ibintu by'impinduka ubamo ukavuga ati ngiye ngo n'ubundi buzima bundi ubwo ni ukuvuga ngo nahitangiye guhangana n'ubwo buzima bwo gushakira ukuntu umuryango wajya ubaho ubwo ibyo bindi ngenda ndabireka ubu nk'ubu ntari kera ibaho ntanyweye ntari kera ibaho nako kuko nakoze ntashikuruje mu kanwa kanjye umudamu baramurenganyije nawe bari gusaba imbabazi kubwira ko ubwiza bw'inzoka zose zikomeye ari amarekera ahenda zikomeye nazinyweye ariko nza kuba nta gaciro bizangirira mpitamo ko batunga ubu ngiye kugira gute guhinduka kubera ko nta kiza kimu nzoga nta nama yo mu nzoga washatse n'ubundi usanzwe mu nzoga yinywaga ariko ntabwo byarebaga umugore wawe ubwo ni ukuvuga ngo nyuma yuko nshatse natangiye kuyigabanya ntabwo bikubangamira kuba anywa inzoga mu bana cyangwa nawe warayinywaga njye ntayo nanywaga niko nyine we yarayinywaga ariko nyine nkabyakira nyine kuko gushaka urugo no kwihanganira ibyo ibikugezeho byose ariko nyuma yaho nyine ndashima Imana yuko yaje kubivamo ibyo byose ahubwo akinjira mu mwanya wo gusenga n'ibyo byose twagiye tunyuramo twabifashijwemo n'Imana hamwe no kuba yari yamuhinduye urumva ntabwo ushobora kuba ufite umwana nk'uyu nguyu umugabo ari mu nzoga ari mu biki ngo agufashe kumurera ariko amaze kubivamo nyine twihanganiye nyine ubwo buzima twinjiyemo tumaze kubona uyu mwana nyine akagenda nyine agashakisha imibereho umwana akabona igikoma kuko atunzwe n'igikoma n'ibiryo ntajya bimira ngo nyine uyu nguyu ubwo nyine mbona nyine ko kuba yaravuye muri bya bindi hari impinduka mbona ko Imana nyine yakoze ibikomeye tubasha kwihanganira mbega ibyo twari twinjiyemo nyine urugendo rukomeye mwanyuranyemo utajya wibagirwa kugeza ubu ngubu wenda urugendo ruracyakomeje reka imbere twizere ko ari heza ariko ibi utajya wibagirwa biguhora mu mutwe ni nk'ibihe nyine ibintu ntajya nibagirwa ni ukubera yuko nyine tumara kwinjira mu kigeragezo cy'uyu mwana n'umuryango mvukamo bamvuyeho nta n'uwansukira aya mugezi bavuga ko nabaye ikigoryi nyine mfite ikibazo nyine meze nk'uwaciwe se bakuziza umwana bavuga ko wabaye ikigoryi mu buhe buryo nyine bavuga yuko nyine mbega nkimara kubyara uyu mwana umwe yagiye acaca bakavuga nyine ko ngiye ntari umuntu nyine wo kujya mu bandi nyine kubona nabyaye umwana w'ikigoryi ibindi nk'ibyo n'abandi bose aho bageze akavuga ati runaka pu nta muntu ukimurimo yabaye igicibwa ntakwiye kugera aho abandi bantu bari ni ubwo buzima nyine ibyo bintu nyine nabyo nyine byaranshegeshe cyane havuga nti se iyo umuntu ahuye n'ikibazo n'imiryango imuvaho nyine agasigara ahagaze gutyo ariko kubera gusenga nyine Imana ikankomeza ikambwira ati aho abavukanye batari aho umuryango utari ngenda hari ntawe ugusura nawe ntabwo ubasura ntawe uhagera wese urahagera nibura nanjye nyine kubera yuko mbona nyine ntawe unyitayeho nanjye nicara hasi nkituriza hasi nkituriza imiryango nayo ukuntu iteye hari nyine hari umuntu wavuze ngo abana bakize hari igihe baba babona ari wowe urimo uri inyuma kubana nawe bikakugora babona nyine ndi umukene bakavuga ko kunyikururira ari ukwikururira ibibazo mfite
agahitamo ushyira ku ruhande ku buryo n'ubukwe buraba nkumva ngo bwabaye nta unyakura mu rugo iwanyu bakoresha ubukwe ntibagutumire arahari na nyina arahari arahari na bene mama na basaza be n'abarumuna be barahari kandi niwe mfura iwawe agashyingira ntagira umubwira ati dufite ubukwe yewe no ku cyumweru bafashe irembo muri umunange w'umuhererezi ndabyumva nyine n'abantu bamaze gutera imbere nyine nge nasigaye inyuma kubera n'ibibazo byanjye mfite nyine sindi wo kwikururirwa nyine barandetse nyine mbega ni ikibazo gikomeye cyane ariko ni ibintu bitumvikana mu muryango nyarwanda buryo abantu baracyameze batyo se amaherezo y'ibi nayahe koko iyo umuntu ahuye n'ibibazo se abantu bose baramureka ikintu kijya kinkomeza ni uko imana imbwira ngo nimba abantu barakuretse njye sinakuretse amaherezo nyine nose bigenza gute nyine igihe imana izashakira wenda mfite uko izahindura kuko nta mutima wananiye imana iwanyu yagize rwose yafashe irembo ntihagire ukubwira ko yafashe irembo cyumweru niho baje kurifata kubera ko turi mu mudugudu umwe amakuru ndayamenya nyine none se ibyo byatangiye aho byariye uno mwana ariko mbere mwarumvikanaga mbere twarumvikanaga ariko hambyariye umwana niho bagenjeje umugongo baramba ndetse burundu nyine ku buryo no mu nzira dushaka guhura bakitambukira bakigendera ntihagire unyakura twicecekera nyine kuko njye simba ngomba gusakuriza mu kigeragezo mfite nkituriza ubwo nyine nkumva nyine ko bashyingiwe basaza banjye amaze gushyingirwa babiri ntawe umpamagara n'uwo murumuna wanjye nawe azashyingirwa mu minsi ije muri iri zuba bafashe irembo ntawe ugeze ampamagara nkabyumva gutyo nyine nkituriza nyine nase sinajya ku musozi ngo nsakuze imana yanshyize mu ishuri nyine kubera wenda umwana nyine ni ishuri ndimo ni ishuri ndimo kizabishakira mfite uko izabigenza n'umwana hari ubwo mujya mugerageza kumujyana kwa muganga hari ibyo asabwa tasari byo musabwa bya buri kwezi agomba kubona uko byagenda kose kwa muganga kuva imana yavuka nta bufasha mwe n'ubutwiye tubona yavukiye kwa muganga igihundwe amarayo igihe kingana n'amezi abiri icyo gihe twari dufite akantu kangana no kubutaka niko twatanze kugira n'utundi tuntu twari dufite twari twarashatse nyine icyo gihe turagenda twose turashira sigara nyine gutya gusa kuko ugiye mu bitaro twatanze igihundwe twatanze amafaranga ageze muri hafi muri miliyoni ngo akantu twari dufite nyine karagenda n'ubushobozi bundi bwose burarangiye nyine ubwo guhera ubwo rero twatanye n'ubuzima bubi nyine bubi bw'inyuma y'ibi biryo ubwo ngubwo rero arataha nyine atashye ubwo ngubwo yamaze nk'amezi abiri mu bitaro yaravutse yavukiye mu bitaro gihundwe amaraye nk'amezi abiri aza gutaha ubwo rero aho tugereye muhira yari yaravukanye ikibazo yari yaravukanye rero yavutse atarira adakora muvoma nk'iz'abana nyine biza kurangira rero yamaze ayo mezi yose atararira kuva avuka ubwo rero bamushyira kwa muganga bamushyira mu mashini zongeraga umwuka bamushyira mu mashini zongeraga umwuka azibayemo igihe kiza kugera nyine aza kudusezera turataha ariko tuhatakariza ibintu byinshi utwo twa twatoye twose nakwitwaga isambu nyine ubutaka kagendera kuri uwo ngubu kuvuga rero mw'iyo miryango yo waba umugore rero naho ngaho baciriye rero kuvuga ngo none se umuntu byashyizeho turamukira cyamubwira ngo tumarire iki ubwo ni uko nyine ubwo rero ni ukubonera ngo ni ukuvuga ngo ni imana yaducira inzira n'uw'imana yagiriye neza akaba ati nzi kumwe aho n'ikibazo nabafasha muri ku buryo mbahaye amata mujye muri aya mwana mu gihe gito wenda natwe mugashe ubushobozi bw'imana yaciye tukamushakira igikoma nyine ni uko abayeho
turabanza tureke no mvura igire ariko mbere yuko imvura ibatretse imvura ihite mufite telefone turayifite mushobora kwitanga kugira ngo waba dukurikiye wajya yumva yakora umurimo cyangwa se kino gikorwa cyo kubafasha kugira ngo umwana abone mu byasabwa bikeya mwatanga contact zanyu kugira ngo bajye babona byoroshye dufite telefone simuka devjiri ya Tigo ni ya MTN 078 56 52 05 iyindi ni 0 7 5 8 58 58. Yes, ngira ngo kuri iyo nimero niho wacisha ubufasha bwawe ukeneye kuba wabunganira muri ubu buzima bugoye batubwiye wabafasha nta kibazo byaba ari byiza Imana yakugororera. Reka turere ko twarwana n'imvura ikiganiro tukagisoza. Hanyuma papa mwatubwiraga ko imiryango yose yabavuyeho. Wowe mu buzima busanzwe ukora iki? Akazi mfite ubwo ni ukuvuga ngo mpamagare mu kiraka cyo kumukorera imijyanye n'imirimo y'ubuhinzi njyayo nyine kugira ngo wenda agasabone kaboneke cyangwa nikode binyuze nyine nuko. Mama mumikodesha angahe? Tuje mu 20. Kuko ni inzu nyine ingana nk'iyi ngiyi dushyiramo umuryango nyine. Nta gihe ujyana ibitekerezo kureka ubwo umwana mama nyine hari igihe nyine ndeba havuga nti se mana amaherezo ubu nayahe ko ntaho dushingiye umwana kameze gutya buri munsi bisaba amafaranga kandi n'abandi batoya n'abandi nabo bigakenera kurya ubungubu n'amashuri hari no wicaye kubera ikibazo cya minerivare nta mafaranga mbona yo kubishyurira ishuri n'abajyayo nyine ndaga nti ngaho nimugende niba birukana nyine mutahe kuko nta bushobozi na bukeya nyine mbega mfite bwo kuba nabishyurira ubwo rero nyine n'uyu nguyu mfite habayeho ikibazo nyine ko mubyara gifite agejeje mu mezi 7 mba mu bitaro naho nyine birankomerera cyane no kugira mbivemo nabagira neza Imana yagikoresha bigenze gutyo nabwo mbura amashereka yo kumwonsa ubu ngubu uko ngukangana nta mashereka ngira mutungisha amata nawe mugira neza nyine ubonye ibibazo mfite akambwira ati akira 500 gure litiro y'amata nuko mbayeho mbega nuko mbayeho nyine usanga nyine mbega nk'ibigeragezo byenda byungikanya nyine akabigiye mvuga ndetse mana warandetse ariko nasenga ikambwira ati ntago nakuretse ni ishuri nagushyizemo havuga nti ariko se ishuri rimeze gutya koko amaherezo yaryo n'aya akayigiye nyine niheba ariko nageraho nkavuga nti Imana irahari abandi benshi tujya tuganira akakubwira uti umwana wanjye nabonye ameza atya nifuza ko yapfa cyangwa se nshaka kumwikira ubwanjye umutima nkawubura nyine ntabwo njya nifuza ko yapfa ntabwo nifuza ko yapfa kuko nyine ndavuga nti Imana yarabyemeye nyine ko byose ngomba kubicamo ariko none iyo mbuze nk'icyo kumuha cyane cyane nguyu nyine hagiye mbura nk'ikintu cyo kumuha akirirwa agongera nkavuga nti ko se amaherezo n'ayahe ese mana wabyemereye iki kugira ngo ngire umwana umeze gutya nkongera nkavuga nti se bigenda gutyo nabyara n'undi nawe nkabura icyo mwonsa kandi ko ari 7 bose narabonkeje nkumva nyine ko ndi mu bibazo bitoroshye nyine bingoye nkumva nyine kugira ngo bakure bitoroshye nyine nguyu nyine nawe ari muri 9 ariko nawe yiga none ejo bakamwirukana musaza we yageze aho ngo naryanga none ubu ngubu amaze igihe atanarijyamo ngo singiye kwiga ntagira ngo banyirukana nta mafaranga y'ishuri
nubwo buzima nyine mpagazemo hari n'uwiga mu wa kane ukurikira uyu hari n'undi yiga mu wa kabiri hari n'undi uri hagati y'uyu n'uyu nyine w'imyaka ibiri n'igice ugiye kugira imyaka itatu ubwo rero ababaye bari mu ishuri nyine ni bane yego yego tugana ku musozo abantu baba dukurikiye bakurikiye kino kiganiro nk'icyo mwabasaba mwifuza ko babafasha ni nk'iki buriya ni ukuvuga ngo ufasha buriya baravuga ngo kwambika n'umwanya umwenda ugukwiriye buriya nk'urugero ku rwego rwo gutura buriya ufite n'ahantu nkaba ntahantu utuye baravuga ati ese nzasaba ngo kurya birashira ariko yo yura ahantu utuye bati ndatuye niyo wataha ariko bati ndajya gushakira ko ndatugira ahantu ntaha hitwa muri deresi bakaba bati nk'urugero abamwana bati nkeneye ibi niyo ku ishuri barasaba ibi bakeneye ibi nabyo ugasanga ni imbogamizi bakaba bati rero wareba urwego rw'imibereho ukarurebaho ukareba n'urwego rw'ishuri rwo ukarurebaho ukareba n'urwego gutura rwo ukarurebaho narwo ariko hamwe n'Imana dufite isezerano kwizatugirira neza turabizi neza turabyizeye kubera ko bamwe na bamwe hari abo twagiye dukoreraho umugisha tukabasengera Imana ikabagirira neza ubu ngubu yatubwiye ati byanze bikunze nubwo isaha itaragira ariko tuzi ko Imana izatugirira neza bakereka tugane ku musozo w'ikiganiro nabwiye ko ndi muri Rusizi ndabona imvura yaho yakameje twagerageje uburyo bwose bushoboka akomeye ndabona yabaye nyinshi reka dusoze ikiganiro ngaha nundi tugana ku musozo mushobora guduha nimero yanyu tukagana ku musozo ni 078 56 52 050 yes murakoze cyane abari badukurikiye reka mbashimire wagira icyo afasha uno muryango wabariza kuri iyo nimero ndaza no kubishyira ku kiganiro ngira ngo abayishaka muraza kwibona mu buryo bworoshye murakoze Imana ibahe umugisha.